Uyu munsi tugiye kumena umuceri kuri bino biboro bijyanye no guhuza urugwiro cyangwa gutera akabariro cyangwa kubomora, bino abubu bita kubomora. Tugiye kumena umuceri tuvuge ese iriya action iyo irimo irakorwa ninde uba urimo urabihomberamo, ninde se uba urimo urabyungukiramo hagati ya man and woman, y'umugabo n'umugore, cyangwa se y'umuboyi cyangwa umugirls, ninde uba urimo urabihomberamo? Ni ukuvuga hari imbaraga Napoleon Hill yise sex transmutation. Napoleon Hill ari umunyamakuru waganiraga n'abakire n'abahirwe, hanyuma akagenda baza iburyo bateye imbere. Hanyuma umukire umwe aramubwira ngo ibi bintu utubaza uzabyandikemo igitabo, bituma ahitandika igitabo yise Think and Grow Rich, cyatumye abantu benshi bagisomye bahinduka abahirwe. Uyu Napoleon Hill rero yavuze ko ibi bintu by'imbaraga, avuga ko ikimasa, iyo ufashe ikimasa ukagikona ko kundi cyuriraga izindi nka ngenzi zacyo, bihita bishira nyine kigahita gituza, ukabona kirabyibushye, ukabona kimeze neza. Ni ukuvuga za mbaraga cyatakazaga ntago kiba kizitakaza. Ni ukuvuga za mbaraga nyine za sex ikimasa kiba cyatakazaga mbere yuko bagikona ntago kiba kizitakaza. Niyo mpamvu ubona kita kimera neza nyine ewana. Ubona nk'ubu ngubu hano muri Afurika, example hano mu Rwanda, abantu benshi bakagatanya bavuga ati umugabo anca inyuma. Umugabo nyine ugasanga, reka tubisobanure neza, urabona hano muri Afurika especially hano mu Rwanda, nk'uko abantu basaba gatanya akenshi ugasanga nyine ngo biri guterwa no gucana inyuma. Mu bihugu byateye imbere ho bakagatanya, ugasanga bari gupfa ko umwe nk'umugabo nyine atajya akora ahuza urugwiro, aba adashaka guhuza urugwiro. Ugasanga nk'umugabo yarifashe cyane, yarashatse ariko abikora gake cyane, ugasanga umugore byaramubabaje nyine ahise ajya kwaka gatanya. Ariko hano muri Afurika ho akenshi twumva ahubwo ngo umuntu ngo yafashe undi ku ngufu kandi barashakanye, ubona nyine arimo ashaka kubihatiriza cyane. Izi mbaraga rero za sex transmutation, ni ukuvuga wewe yo ukoze biriya biboro ukishima uvuga ati ndamubomoye, nko nyine umuntu ubona avuye avuga ati ndakibomoye kiriya cyana. Urabona bino bintu byo kubomorana babigize ikintu kiri very hard, ku buryo umuntu kera bajyaga bari kwivuga akavuga ati nujuje inzu, mfite ihene y'imfizi, mfite inka, mfite umurima. Ariko ubu umuntu aravuga ayajya kwivuga akavuga ati kiriya kintu narakibomoye, turarunaka naramubomoye. Ugasanga nibyo ngibyo bari kwivuga, ukabona ni ibintu nyine biri very hard. Ariko abahanga bavuga yuko iyo ukoze biriya biboro uba umeze nk'umuntu wafashe diyama akajya ku bantu bavunjisha mu y'agaciro, agatakaza diyama yiwe bakamuha isarabwayi. Ni ukuvuga biriya biboro uko ubikora cyane niko uba uri kujegera. Iyo ubikora cyane bigabanya igihe cyawe cyo kubaho, bikazana iminkanyari ukiri mutoya, hanyuma nyine bigatuma utakaza n'igikundiro. Uzareba nk'umuntu wenda wabaga ufite ubushyuhe, ashyuhaguzwa cyane, akabasha gukurura abakobwa kugira ngo amarira ariryo hasi y'urukenyerero, ibyo bintu bikamuhira. Iyo abihinduye akabihagarika, agahita yikorera nk'ibindi bintu wenda nk'ubucuruzi, akurura abantu, yatarakitinga abantu bagakeka yuko akorana n'imyuka mibi, kandi ari uko za mbaraga nyine zose yazishuye mu kindi kintu. Izi mbaraga rero abantu bakunda gutakaza mu kavuyo bakishima yuko ari byo sawa. Twabibonye yuko bituma umuntu ajegera. Mwamenya yuko muri bihugu byateye imbere haba hari amasoko agura spam, hanyuma akayakoramo amaproduwi. Aya maproduwi iyo uyisize ntabwo ujya upfa gusaza ku ruhu, cyangwa se wayakoramo nk'amamayoneze cyangwa se ibirungo bashyira mu byo kurya. Ibyo byo kurya nyine bikaba bigukomeza. Urumva nyine izo spam ziba zihenze cyane, kuko ushobora kuzitanga nko ku ibihumbi 50 gusa, hanyuma wajya kubigura byarabikozemo amaproduwi bakaguca nk'ibihumbi 500. Hari abantu hari mu bihugu byateye imbere rwose nko mu Burayi, mu Bwongereza, United States of America, baba bakora ako kazi batunzwe no gucuruza zirambaraga, none wowe uri kuzitakaza mu kavuyo. Uvuga ngo iyo ushatse wenda nk'umugore ugakora marriage, umugore wawe ukajya umutakazaho izo mbaraga,
wewe ukajegera nta kibazo abazagusindagiza muri cya gihe warangije kuzegera, akakorerera n'abana, agakontrola ama business yawe. Niyo mpamvu ubona ku bantu bageze ku myaka 40 umugore ari ubuhetse urugo cyangwa se ari ubukaze mu rugo, iyo abuze ruhita ruba destroyed. Nje ndi H-Tandbopi, hano ni kuri Myavu TV. Turimo turavuga kuri zino mbaraga zijyanye na sex transmutation cyangwa gukora byo guhuza urugwiro mu kavuyo. Noneho iyo bigeze ku kwikinishaho bindi ahari wenda twazabikorera ikindi kiganiro tukareba kwikinisha ni gute, bigira izihe ngaruka mbi n'inziza. Ariko iyo abahuza urugwiro ari babiri, umugabo abahomba, umugore yunguka. Icyo nicyo ugomba kumenya, kuko umugabo aratakaza, umugore akakira. Uzabona nk'aba Nikola Tesla ntabwo bigeze bashaka abagore. Umwungu watuvumbura ibijyanye n'amashanyarazi ntabwo bigeze ashaka umugore, ahubwo yarashatse inuma bakajya bihoranira. Urabona bari abantu bo mu bihugu byateye imbere baravuga ngo ibyishimo ni amahitamo. Bashobora gufata inuma akavuga ati ibi ni byo byishimo byanjye, akagira fréquence y'amarangamutima angana nk'ay'umuntu n'ubundi ufite umugore, ariko ataje mu biragoro byo kwikinisha. Kandi muri Afurika ho ufashe inuma mukajya muhorana mu modoka mu ngendo zose bavuga ko ari amashitani, ariko muri biragoro byateye imbere ho nta kibazo. Aho gusanga nyine abantu baba bari mu ntumbero yo gutandukana n'abo bashakanye mu kugira ngo bakomeze baharanira kugumana zino mbaraga. Napoleon Hill yise sex transmutation. Ubundi iyo umubiri urimo uragwatiriza guhaza irari ryo munsi y'urukenyerero, uba ugomba guhita ukora siporo, ukajya mu bantu benshi mukaganira cyangwa ugasoma ibitabo. Nje ndi H-Tandbopi, hano ni kuri Myavu TV no kuri TikTok tuba turiyo.